Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Muri aka kanya keza yo gukomeza tuganira amagambo ya Bibiliya n'ubundi uko bisanzwe ndi Nzeyimana Alex, chano ni abana b'Imana TV, aho tuganira amagambo ya Bibiliya buri muntu wese akumva icyo biri mubwira hanyuma agakuramo ibye. Mbanjije kwifuriza isabato nziza abadivantisite b'umunsi wa karindwi aho nahoze, ngo baba binjiye mu masaha bita y'umunezero. Ariko cyampa Paul yigeze kuvuga ngo icyo yifuriza bene wabo ni ugukizwa, ni ukumenya Imana neza. Nanjye icyo nifuriza abadivantisite ni ukugira umunezero urenze w'amasaha 28, ni ukugira umunezero uzanwa no kugira Kirisito muri twebwe. Aho Bibiliya ivuga, Pawulo niwe wabivuze aravuga ngo yaduhindukiye, nguwo nguwo niwe mahoro yacu, yaduhindukiye amahoro, yaduhindukiye umunezero. Umuntu ufite Kirisito muri we ntabwo aba akinjoyinga cyangwa se ntabwo aba akirangazwa n'umunezero uzanwa n'isabato y'amasaha 28, ahubwo ahora anezerewe. Kandi Bibiliya irabivuga neza, iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, iravuga ngo wa muntu unezerwa mu masaha 28 gusa, ubundi akaba ari wa wundi wumva acitse intege, wumva nta byiringiro, afite akaga kuba ataramenya Kirisitu nubwo yaba asenga. Ariko ntawe nshiraho iteka, nzi neza yuko kandi namaze gusobanukirwa ko Imana ariyo yigisha umuntu. Natwe twabimazemo igihe kinini kinini cyane, ndetse twabayeho ubuzima bushobora kuba butandukanye n'ubwo abari mu idini uyu munsi wa none babaho. Ntabwo kubabwira icyo Bibiliya ivuga cyangwa se kuba duhora tuvuga idini tugaragaza ububi bwaryo, ntabwo ari uko rwose hari umuntu duciraho iteka, hoya, nta n'umwe. Gusa dukwiye kuburira abantu kuko nitutaburira abantu, umuntu akazarinda ava muri iyi si cyangwa akava muri ubu buzima akiri umunyedini, ndakubihamya, azarimbuka. Yego, ko azaba arimbukiye mu kinyoma. Dini ni ikinyoma, aazede nta kuri na kumwe dini rigira, dini ni ikinyoma. Hari aho Yesu yavuze ngo ni Pawulo abivuze avuga ngo bavuga ngo umuntu naza avuga indimi zitamenyekana. Indimi zitamenyekana ni izihe? Indimi zitamenyekana niyo umunyedini atinyutse agahimba ibyo bita udutekerezo, warimo arabwiriza akavuga ibinyoma, umuntu akabeshya abantu, akifashisha ibintu bitigeze bibaho, ibintu byahimbwe n'abantu kugira ngo warimo arabwiriza abantu, ntabwo bishoboka. Umuntu ugasanga arimo aratanga ingero zitigeze zibaho zitanashoboka. Ugasanga umuntu arifashisha ibintu by'ibinyoma kugira ngo yemeze abantu, hanyuma ukavuga yuko ngo nta kibazo, ifashanyigisho, nta fashanyigisho ubutumwa bwiza bukeneye. Ubutumwa bwiza nta fashanyigisho bukeneye. Yego, kandi reka ntibagirwa no gusuhuza abandi bo mu yandi madini atandukanye bakurikira hano Bana b'Imana TV, nabo ndabashuhuje. Amahoro y'Umwami Imana atembere mu mitima yanyu. Musabe Imana cyane kugira ngo ibihishuri, kugira ngo ibiyereke. Buriya abanyedini uzasanga batinda mu kwaka ibindi, mu kwaka ibintu byinshi bidafite n'umumaro. Ariko Yesu yaravuze ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Yego, uzasanga abantu bahugijwe no gusaba Imana gukira indwara, gutsinda, kubona akazi, kubona bya bindi bya hano mu isi. Ariko Yesu aravuze ngo ibyo ngibyo n'abapagani barabishaka, nyamara so azi ibyo mukennye ataramusaba. Ariko ibyo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kw'Imana, Imana yaduhereye ubuntu, nibyo, ariko ni wowe ufite uruhare rukomeye kugira ngo byakire.
Imana yarabitanze, Imana yarabitanze, Imana yatanze ubugingo, Imana yatanze ijuru, Imana yatanze byose, imigisha yose mu buryo bw'umwuka muri Kristo. Ariko ntabwo Imana ibiguhatira, nahawe kwemera ukabyakira. Amahoro y'Umwami Imana rero akomeze aganze imitima yacu, akomeze atsike imitima, abihinduke igitsike imitima, twibere muri ayo mahoro, twibere muri uwo munezero w'ubwami bwa Data, tubeho tunezerewe nk'abana b'Imana, tubeho tutikanga ikibi nk'abana, kandi turi abana b'Imana kuko Yesu yaranesheje. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo abankurikira kuri Facebook, n'amagambo nashyize kuri Facebook avuga ku kugaruka kwa Yesu. Ni ikinyoma nacyo, ni ikinyoma cyahimbwe n'idini. Uzasanga amadini inshuro nyinshi bakoresha ijambo rivuga ngo ngo ni ukugaruka kwa kabiri, bakakujijisha, bakakwereka ko kuza kwa mbere babyemera, ariko Yesu azaza bwa kabiri. Ndetse ugasanga ko basa nk'aho babifata bakabihindura ibintu bimwe. Yaraje bwa mbere, azaza n'ubwa kabiri. Ndetse ahenshi nyine mu Kinyarwanda kuvuga ngo ni ukugaruka, kugaruka kwa Yesu, kugaruka. Mu idini bazahita kuvuga ngo bazaba bagarutse gutwara itorero, gutwara umugeni. Urumva? Kandi nuramuka ukurikiye nanone bahindukire, usanga barivuguruza, barakubwira bati umugeni aratashye. Umuntu upfuye ubavuyemo, bati Imana iramwishubije, iramutwaye. Ibaze batubwiye ko Yesu azagaruka gutwara itorero, bakaba batubwiye ko kanaka Yesu yamujyanye ari mu ijuru, ndetse bakaririmba cyane, bakagaragaza ko yamaze kujya mu ijuru bashingiye ku mirimo yakoze, bashingiye uko bamuzi, bashingiye ku buhamya bwe. Urumva hatarimo se kwivuguruza gukomeye. Ariko Yesu ntabwo azagaruka kuri ya idini bivuga, ibyo ngibyo rwose ni ukuri kuzuye. Yesu ntabwo azagaruka. Yesu uriya kuriya mu idini babikubwira ngo Yesu azagaruka gucungura, gutwara, kugira ngo ntabwo azagaruka. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, na kuriya kuntu bakubwira ko Yesu atwaye abantu, Imana yishubije abantu, umuntu yapfuye cyane cyane, biriya bintu ni ikinyoma, biriya ni inzira ya muntu. Waba usenga, waba udasenga, waba mubi, waba mwiza, ni uburyo, ni ukuvuga ngo umuntu wese wambaye umubiri, umuntu wese ukomoka ku mugabo n'umugore, ni ukuvuga ngo igihe cye kiragera akava muri ubu buzima. Yego, bazahita bakubwira ngo inyuma y'ubu buzima ngo hari ubundi. Oya, ntabwo uko bikurikirana. Hari ubuzima dukomora kuri Adamu, hari ubuzima bw'icyaha, ubwo ngubwo turabusangiye. Ariko hari n'ubugingo buhoraho, ubwo ngubwo umuntu abwakira akiri muzima, ukabaho uri muzima ku Mana. Ntabwo bitegereza ko ubanza kuva mu mubiri kugira ngo ube muzima ku Mana. Ntibigusaba kugira ngo ubeho ubugingo buhoraho, kugira ngo wakire ubugingo buhoraho, kugira ngo ubeho by'iteka nk'uko Imana yabiteganije, cyangwa se nk'uko wari umugambi w'Imana. Ko ntabwo gupfa k'umuntu ntabwo ari umugambi w'Imana, no, ni umugambi wa Satani, ko urupfu rwazanywe n'icyaha. Ariko noneho umugambi w'Imana ni uko umuntu abaho by'iteka ryose. Rero niba Imana ari nzima ikaba ituye muri wowe, nawe uri muzima by'iteka ryose. Uko Imana ihoraho, nawe uhoraho, nubwo waba upfuye mu mubiri. Kuko Imana ni umwuka, n'ubundi ni ukuba muzima mu mwuka. Turabanza turebe amasomo, amagambo Yesu yivugiye ubwe. Abasoma Bibiliya, bafate Bibiliya dusome. Muri Matayo
igice cya cumi duhereye yenda ku murongo wa makumyabiri na kabiri ku murongo wa makumyabiri na kabiri aravuga ngo muzangwa n'abantu bose babahura izina ryanjye ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Aba yabwiraga ni bande? Kiriya ni intumwa ze cumi n'ebyiri, ni intumwa ze cumi n'ebyiri, ntabwo ari idini runaka, ntabwo ari twebwe muri iki gihe, ntabwo ari twebwe abibwiye, nta nubwo ari abantu bose abibwiye. Abo mu idini ry'Abayuda ntabwo bigeze babwira aya magambo. Ibi bintu yabibwiye intumwa ze cumi n'ebyiri, nibo yabwiraga aya magambo. Avuga ngo muzangwa n'abantu bose bahura izina ryanjye, ndetse hari n'aho yababwiye ngo bazabirukana mu masinagogi yabo, bazajya kubafungisha, bazajya kubarega mu bategetsi, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Iyi mperuka Yesu yavugaga yabwiraga abangaba, yego, ntabwo ari iriya mperuka idini rivuga. Iriya mperuka idini rivuga ni ukurimbuka kw'ababayeho baciriweho iteka kubwo kwanga kwizera, kuko muri Yohana gatatu babivuga neza, avuga ngo kubera ku murongo wa cumi na karindwi, ntabwo Imana yamwohereje guciraho abari mu isi ho iteka, ahubwo yamwohereje kugira ngo aze gucungura cyangwa se aze guha ubugingo abantu abamwizera. Abatamwizera rero baciriweho iteka, umwizera ntacirwaho iteka, ariko utamwizera amaze gucirwaho iteka. Hari aho rero abantu batizera nubwo bakora imirimo yo gukiranuka ingana iki, baciriweho iteka. Igice cya gatatu cya Yohana guhera ku murongo wa cumi na gatandatu ugenda umanuka ugenda ugereho ku murongo wa cumi n'icyenda uraba wabisobanukiwe. Abatizera baciriweho iteka, ntabwo bigeze bavuga ngo bambara gutya cyangwa basokoza gutya cyangwa basenga ku munsi uyu n'uyu ngo barye ibi. Oya, ba bandi bose idini ryitwa ritubwira ko baciriweho iteka ni ibintu bahimbye, ni ibihimbano muri bya binyoma byabo, ni ibihimbano nyine. Buri dini ryose rifite ibyo ryahimbye, ariko ukuri ni uko gucirwaho iteka bishingira kutizera, kimwe n'uko guhabwa ubugingo buhoraho bidashingira ku byo umuntu yakoze, ahubwo bishingira kubwo kwizera, kwizera icyakozwe n'Imana muri Kristo Yesu. Rero nyine iyi mperuka Yesu avuga hano ntayo uri na ya mperuka batubwira ngo abantu bazajya kugororerwa, abantu bazajya guhemberwa imirimo myiza bakoze. Bize kubisoma abakurikira ibiganiro byacu hano ku bana b'Imana TV, twabonye yuko uwitwa Elihu yabwiye Yobu, aramubwira ngo ibibi byawe byababaza umuntu nkawe, ntabwo Imana ari mugenzi wawe. Biriya birirwaho kubeshyamo ngo kubera ko ngo wakoze ibi n'ibi, ngo kubera ko witwaye gutya na gutya ngo wababaje Imana, ntabwo Imana ari umuntu. Ibikubabaza si byo bibabaza Imana, bakakubeshya bagahita banuririraho bakakubwira yuko hari ibyo ukora ukanezeza Imana. Bibiliya iravuga ngo ntawunezeza Imana, utizera ntibishoboka ko anezeza Imana, ntibishoboka ko ayinezeza. Utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Nubwo Pawulo yigeze kuvuga ngo nubwo navuga indimi z'abantu ndetse n'iz'abamarayika, nubwo nakwitanga ngo ntwikwe, ariko ntafite urukundo. Bari mu Bakorinto ntacyo naba amaze, naba ameze nk'icyuma kirenga. Reka nkubwire, nubwo wajya muri abarwayi, nubwo wasenga, nubwo wajya mu mwuka afite, nubwo wamera kwa kundi byose, kwa kundi idini bikubwira, ariko udatunze Kirisito nyawe uri wowe, reka nkubwire
baciriweho iteka na ba bandi bose utunga intoki uvuga ko baciriweho iteka. Yego. Makumyabiri na gatatu, niba barenganiriza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi. Ahangaha arimo kubwira ni bande? Abigishwa be. Niba barenganyiza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli. Yego. Akarengane avuga n'ubundi ntabwo ari ka kandi abantu bahura nako mu madini, ntabwo ari ka kandi abantu bahura nako mu bihugu bya Afurika cyangwa se mu bihugu byacu cyangwa mu midugudu batuyemo. Oya, oya rwose. Mujye mugenzura niba biriya mwita akarengane ko mu madini, abantu umuntu akagutoteza cyangwa uzarebe neza niba nta ruhare ubifitemo rw'ubujiji cyane cyane, ugatangira ukabihuza n'ibi ngibi Yesu yavuze. Ntaho bihuriye. Yesu yabwiye abigishwa be, yabwiraga abigishwa be cumi na babiri. Yego. Arababwira ngo niba barenganyiza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli. Yego. Ntabwo ari y'u Rwanda. Uzasanga umuntu avuga ngo barimo baramutoteza mu Rwanda agiye Uganda. Benshi twarababonye mu gihe cya COVID. Abadivantisite benshi banze kwikingiza ari hirya no hino, ngabo muri Tanzania, ngabo hehe, ngaho bo hehe, hari benshi tunavugana. Ariko biriya babyita akarengane, babyita uzasanga cyane cyane muri iryo dini ryacu twabayemo igihe kirekire bakunda kuvuga ibintu by'akarengane. Akarengane karaje, akarengane karaje, bagiye gushyiraho icyumweru. Reka nkubwire, nubwo bagutwika kubera ko wanze gusenga ku cyumweru, uzawuciraho iteka kubera ko ntabwo gusenga ku isabato byakujyana mu ijuru. Nta wasenze ku isabato kurusha Abayuda, nta wasenze ku isabato kurusha Abafarisayo. Isabato, amasaha 28, isabato y'ukuri twabonye ko ari kirisitu, niwo munsi utarangira, niwo munsi tubona mu itangiriro Imana imaze kurema ngo iruhuke isabato. Ijambo burirabura cyangwa ryongeye kuvugwa? Ntabwo ryongeye kuvugwa. Ni hahandi, ni cya kiruhuko gihoraho. Isabato ni ikiruhuko gihoraho. Ni ikiruhuko cy'iki? Ntabwo ari ikiruhuko cyo gukora imirimo yacu iyi ngiyi idutunga. Kuko umuntu akimara gucumura, Imana yabwiye Adamu, iramubwira ngo ututubikane ku maso hawe niko kuzaguhesha umutsima kugeza igihe uzasubirira mu gitaka. Umuntu wambaye umubiri, umuntu wambaye umubiri agomba gututubikana buri munsi no ku isabato agomba gututubikana. Ugomba gukora mu yandi magambo, biriya bindi bakubwira ngo kuruhuka ku isabato, ngo kuruhuka ku cyumweru, ngo ntabwo wemerewe gukora ibi ngibi, biriya ni ibintu bashyiraho ngaho gusa kugira ngo bakumanipire, kugira ngo bakomeze bakurindagize. Nabyo ni ikinyoma. Kuruhuka, bakagombye kuruhuka kuko unaniwe, birumvikana, ariko kuvuga ngo urimo uraruhuka ngo kugira ngo Imana inezerwe ni ikinyoma. Urimo uraruhuka ngo kugira ngo uhaye umwanya Imana, ngo ni igihe cyo kwegera Imana, ahubwo uba wishinje yuko indi minsi yose uba uri kure y'Imana. Wegera Imana rimwe mu cyumweru, ariko Bibiliya itubwira neza ngo bavuga ngo nk'uko Imana yaruhutse ko niwe ugomba kuruhuka. Irangije imirimo yakoze yose. Iyo mirimo wakoze rero cyangwa se imirimo turuhuka ni imyiza n'imibi yawe. Imirimo myiza n'imibi ukwiriye kuyiruhuka, ukaba ubeshejweho no kwizera utakishingikirije ku mirimo. Imirimo iba irangiye muri Kristo. Niho mu byahishuwe igice cya cumi na kane umurongo wa cumi na gatatu ahari niba ntibeshye avuga ngo hahirwa abapfapfiriye mu mwami wacu. Mwuka ati kugira ngo baruhuke ko kuruhuka
kuko ni ukuruhukira muri kirisito, ni ugupfa kwa kamere, ni ugupfa kwa kamere, ni ugupfa kwa ya kamere dukomora kuri Adamu. Adamu nawe yakomoye ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, ni ugupfa ku cyiza n'ikibi cyawe, ukabaho ubeshejweho n'imirimo y'Imana, ukabaho ubeshejweho n'ibyo Imana yakoze, ukabaho unyuzwe n'ibyo Imana yakoze muri Kristo Yesu. Rero hano ravuze ngo ntabwo muzarangiza kuzenguruka imidugudu ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza, kuko yabwiye abigishwa be, yarababwiye ngo nibo barenganyiriza Matayo igice cya 10:23, mumubwire inshuro Yesu azaza. Rero nibabarenganyiriza mu mudugudu umwe, muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza. Hanyuma Yesu yaraje, yego. Uyu munsi wa none mu buzima bwawe, iyo umwakiriye araza, iyo umukinguriye araza. Mu byahishuwe igice cya 3:19, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu wese niyo ijwi ryanjye agakingura, nzinjire dusangire. Ni wowe ariko umukingurira. Ariko iyi dini ryamaze kukubwira yuko Yesu azaza ku munsi w'imperuka, niyakomanze ntabwo umenya ko ari uratokesha ugira ngo wavangiwe, kuri kuba kubwiye ko Yesu azaza ku munsi w'imperuka, ukabaho nta byiringiro kubera ko utegereje Yesu ku munsi w'imperuka. Nyamara ku munsi w'imperuka nta Yesu uzaza, kuko iyo mperuka bavuga itandukanye n'iyo Yesu yavuze. 22 yavuze iby'imperuka, yavuze ko uwihangana akageza ku mperuka azakizwa, abwira abigishwa be, ariko ntabwo arimo kubwira abarokore cyangwa abakirisito cyangwa abadive cyangwa iki. Arangije abapresi abahigiye, arabwira ngo niba barenganyiza umudugudu umwe muzajye mu wundi, ntabwo muzajya ngo ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza. Makumyabiri na kane, umwigishwa ntaruta umwigisha, kandi n'umugaragu ntaruta shebuja. Ni ukuvuga ngo Yesu yaberekaga ko ibyo yaciyemo, uko idini ryamufashe, bitazanyurana n'uko bazabafata. Noneho ushinga idini, uri uw'imbere mu idini, ukumva yuko ngo hari abandi bazakurenganiza, nenga ngo nandize ko Yesu n'abigishwa barenganijwe n'idini, barenganijwe n'idini, barenganijwe n'abanyedini, barenganijwe n'indi nzira. Bibiliya yita ngo ni inzira ya Satani. Idini rivuga inzira, ni inzira ariko ya Satani, ni inzira y'ikibi, kuko inzira ijya mu ijuru ni kirisito, niyo kirisito, niyo kirisito. Twihuse n'ubundi tujye muri Yohana igice cya 14, duhere ku murongo wa kabiri. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye. Nushaka kugarukira ubaye ugarukiye ahangaha, ni bangahe bacucuye imitungo yabo, birirwa baka imitungo yabo, birirwa baka igihe cyabo, bababwira yuko ngo barimo kubaka amazu mu ijuru? Ni bangahe batanga amaturo, ni bangahe batanga iby'icumi, ni bangahe batanga bakora imirimo myinshi ngo barimo barubaka amazu mu ijuru?
ikinyoma murayabaha bakayirira, mwarangiza ugasanga murayabaha bakigurira amamodoka, murayabaha bakigurira amazu hano mu isi, bakubaka amazu, murayabaha bakishyura minerivare z'abana babo, abanyu babuze na mituweli kubera ubujiji. Yesu yaravuze ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi, sibyo? Andi magambo, nta mpamvu yo ugira icyo ukora ngo kugira ngo ubone iju ngo ubone ngo inzu mu iju, inzu yawe irahari. Ariko iyo utangiye kugira ibyo ukora kugira ngo wemererwe kujya mu nzu wateguriwe n'Imana ubuntu utaranabimenya, ni ukuvuga ngo wowe ubwawe uba wiyujije uburenganzira bwo kujya mu ijuru. Iyo urimo gukorera mirimo idini rikubwira ngo ni ugukorera Imana, yego, wowe ubwawe uba wiyatse uburenganzira bwo kujya mu ijuru, uba wiyatse uburenganzira. Iyo uvuze ngo uri umukozi w'Imana gukorera Imana, uba wiyatse uburenganzira bwo kwitwa umwana w'Imana. Imana yarakoze, yakoze byose Adamu araruhuka. Adamu atangirana n'ikiruhuko, iyo hatazamo icyaha Adamu aba akiruhutse. Niwo umugambi w'Imana. Imana yarakoze Adamu agira gute? Araruhuka. Niko n'uyu munsi wa none niko kuri. Imana yarakoze muri Kristo Yesu, dukwiriye kuba turuhutse. Abakubwira ko hari ibyo ugomba gukora kugira ngo uzemererwe kujya mu ijuru, uzemerwe n'Imana, baba bakubeshya. Ni ukuvuga ngo baba bagukuye muri cya kirwa. Niba warakimenya, iyo niba utarakimenya n'ubundi baba bakubujije kwinjira muri cya kiruhuko, sibyo? Baba bakubujije kwinjira muri cya kiruhuko. Ushobora kwinjira muri icyo kiruhuko ugifite ibyo ngo ugomba gukorera Imana, kuko iyo ufite ibyo gukorera Imana uvuga ngo umurimo wa Yesu ntabwo wuzuye, ubwo uba urimo kuvuga ngo umurimo wa Yesu ntabwo wuzuye. Iyo hari ibyo urimo gukorera Imana, wibwira ko hari ibyo urimo gukorera Imana. Iyo hari ibyo uyo wigisha abantu kuvuga ngo nimukorere Imana ibi n'ibi n'ibi n'ibi, uba urimo guhakana umurimo w'Imana yakoze muri Kristo. Umurimo w'Imana uruzuye, wakagombye guhamagara abantu kwinjira mu kiruhuko cy'Imana mu isabato y'Imana muri Kristo, aho Imana yashyize imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka, aho Imana yaduhereye imbabazi, aho Imana yiyungiye natwe n'abari mu isi bose, ikaba itakibabaho ibyaha n'ibicumuro byabo. Aha ngaha rero Yesu aravuga ngo mu rugo rwa Data hari amazu menshi, iyo aba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu. Arahari, iyo aba adahari yari kubabwira, sibyo? Avuga ati ngiye kubategurira. Gatatu, kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, yego, nzagaruka mbajyane iwanjye. Arimo arabwira n'ubundi abigishwa be, ntabwo arimo kubwira abanyedini, ntabwo arimo kubwira twebwe, oya, arimo arabwira abigishwa be cumi na barindwi. Wibigira ibyawe, ntabwo uri umwigishwa wa Yesu. Abandi bose bita abapotre, nibyo biyitana, ni titre biha. Ni umunsi wa none Yesu yageze apotre, abapotre ni cumi na babiri, abandi bose ni ikinyoma, abandi bose ni za baringa, abandi bose ni ukugira ngo gusa bakomeze basahura abantu. Ariko ubundi abapotre aribo bitwa intumwa,
za Yesu cumi n'ebyiri nta zindi zizwi. Yego, umwigisha ni umwe, ni Imana, ni umwuka wera. Abandi bose bitwa bigisha ni ibinyoma gusa. Mukuru ni umwe, ni Kristo. Abandi bose bitwa bakuru ni ikinyoma gusa. Yego, rero ngo nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo. Arimo arabwira ba bandi 12. Ariko warangiza wajya kumva ukumva umuntu mu Rwanda arimo ariyitirira aya magambo ngo Yesu ngo yatubwiye wowe nande ahagana he, ahagana he. Ahagana he Yesu yabwiraga abigishwa 12 ko azagaruka akabajyana. Ntabwo azagaruka gutwara idini runaka, ntabwo azagaruka gutwara bya bindi mwita amatorero, ubundi habaho itorero rimwe, ariko itorero ry'umwuka ntabwo rigaragara, ntabwo rizwi, nta muntu n'umwe urizi, nta gitabo na kimwe cyo mu isi cyanditsemo. Bya bindi byose bandikisha bifite za tini namba ni ibinyoma nyine. Ugasanga abantu babize icyo yambara, barimo baravuga ngo Yesu azagaruka kubatwara, Yesu azagaruka kudutwara, Yesu araje, aje kutujyana. Ukabeshya abantu, ukabambura. Uriya ni ubutekamutwe, uriya ni ubutekamutwe. Biba byo kukubwira ngo Yesu araje, ugasanga umuntu abantu wabuze amahoro no kurya bikakunanira, ugatangira ukumva ko Yesu aje. Aza kugira ati, igihe babivugiye se ko ataza, igihe babivugiye kuba ataza ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko atazanaza. Wakire Yesu, wibere mu buzima buhoraho, wakire ubuzima buhoraho, wakire ubugingo buhoraho, kuko kwa Yesu ni ubugingo nyine. Cyangwa se ureke kumwakira ukomeze ngo uramutegereje uzarimba. Ni ibintu bibiri, no kurimbuka ni amahitamo, ni amahitamo y'umuntu, kuko Imana twese hatavuyemo n'umwe yaduhaye ubugingo buhoraho muri Kristo. Ariko kubera ibyo binyoma by'idini, abantu ntabwo bashobora gutera intambwe ngo bakire, abantu ntabwo bashobora guhumuka ngo bakire ubugingo buhoraho, ngo bakire imbabazi z'Imana. Oya, ahubwo bari muri utwo tuntu Yesu azaza, nimwihane, mwihane ibyaha mwakoze. Kwihana nacyo ni icyaha, nabyo ni ugupfobya imbabazi z'Imana. Nariye ibi n'ibi, nanyweye ibi n'ibi, ubwo bwo ngo urimo urihana. Ntabwo Yesu yapfiriye, ntabwo Yesu yapfiriye icyaha cyo kunywa inzoga. Yesu yapfiriye icyaha cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Ntabwo Yesu yapfiriye ibyaha dukora twe. Oya rwose, iyo uravuga ngo hari icyaha cyicisha, icyo ngicyo cyicisha rero nicyo cyicishije Yesu. Icyo ngicyo nta kindi ni cya cyaha cy'inkomoko, ni cya cyaha dukomora kuri Adamu, ni cya cyaha gifitwe na muntu wese, ababi n'abeza, ni cya cyaha gifitwe n'abantu bo mu ngeri zose, abakuru n'abato, yego, abasenga n'abadasenga. Nicyo Kristo yaje kudukiza, ariko ibindi byo ni amahitamo yawe. Niba warahisemo kwambara gutya, niba warahisemo kurya gutya, niba warahisemo gusokoza gutya, niba warahisemo gusenga gutya, ayo ni amahitamo yawe. Ntabwo kuba umuntu umwe atarahisemo nkawe ntabwo bikwiriye kwitwa icyaha. Kuko Bibiliya ibivuga, Bibiliya ivuga ngo umuntu umwe ahitamo kurya cyangwa undi agahitamo kutarya. Ego, nta n'umwe ukwiriye gucira undi urubanza. Umwe ahitamo umunsi umwe akawurutisha indi, undi agahitamo agafata iminsi yose akayihwanya. Nta n'umwe ukwiriye gucira undi urubanza. Guhitamo gusenga kuwa gatanu
undi agahitamo gusenga ku isabato, undi agahitamo gusenga ku cyumweru, ibyo ngibyo ntabwo byakagombye guhinduka ikibazo cy'uko bamwe barusha abandi kwizera cyangwa hari icyo barusha abandi. Oya, ayo ni amahitamo, ayo ngayo ni amahitamo, sibyo? Ni amahitamo, nta n'imwe ishobora kuba icyaha. Gusanga ngo umwe ngo yariye ibi ubwo ngo ni icyaha, ngo undi ngo yanyweye ibi ngo ni icyaha, biriya bintu umwe amfite umugore umwe ngo basava, ngo undi ngo abana n'umugore ngo abana n'umugabo cyangwa umugore batarashyingira, we ngo ubwo ngo nabanye isambanyi, aho bihuriye ko mu ijuru ntabwo bakora, mu ijuru ntabwo barya, mu ijuru ntabwo bambara, mu ijuru ntabwo basokoza. Ibyo ngibyo rero nibyo bituma abantu batakira Kristo bakirimo muri utwo tuntu tw'amafuturo aho ngaho. Hari ibyo urya kuko ufite imyaka 20, ntabwo ibyo urya ufite 20 ntabwo uzabuka ibiryo ufite. Abasaza batunzwe n'igikoma kari utarakinywa ko ukiri umusore cyangwa ukiri umugabo muto, ntabwo ibyo gukunda gukira umwana ntabwo ari byo ukomeza gukunda ukugenda ukora. Hari kondisiyo ushyirwaho n'ubuzima, sibyo? Ugasanga n'ikintu nubwo mu idini baba batakita icyaha ariko ugasanga ntukiri, nta bantu bavuye ku isukari kubera diyabete. Hari abantu bavuye ku mavuta atari uko bayabuze, abantu baretse inyama atari uko bazibuze. Ayo ni amahitamo, ibyo ngibyo ni ibintu biterwa na circonstance, ibintu biterwa na circonstance, ni ibintu biterwa n'igihe uko n'imiterere y'igihe, ni ibintu biterwa n'aho uri, n'aho urimo kubarizwa. Kwambara gutya hari abantu njya mbona b'abarokore cyangwa b'abadive ndetse ujya gutya ukabona ku ruhimbi bitewe n'ibihugu nk'abo muri Amerika, ukabona umuntu w'umugabo yatoboye amatwi. Hari ujya kubona ukabona umuntu ni umurokore w'i Burayi ariko yinywera inzoga. Ibyo byose ibikabyo ntabwo ari ibintu mba mpimbye. Uretse ko by'inzoga byo ni ibindi bindi, naje kuvumbura ko abenshi bitwa abarokore bakoresha inzoga za ve zifite alukoro ya 10 na kangahe, muri biriya mihango bita ngo ni imihango yera, ngo ni imihango yo ku ifunguro ryera, ugasanga nibyo barimo kunywa. Ngarukira cyo kurya no kunywa ikibazo, haba harimo alukoro yaba itarimo, ibi bikibazo iyo ubiriye ubishidikanya, biravuga ngo umuntu wese urya abishidikanya bimubera icyaha. Ariko ntabwo ibyo kurya no kunywa si byo turiho, turiho kuvuga ngo kugaruka kwa Yesu ni ikinyoma. Mu badivantisi twavuga ngo kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka, ariko reka nkubwire yuko kugaruka kwa Yesu ni ikinyoma. Yego, ni ikinyoma. Baho ubuzima bwawe, ubeho ubuzima wumva bukunejeje, ubeho ubuzima wumva ko umutima wawe utaguciraho urubanza, wumve ko ibyo urimo gukora ari byo wakagombye kubukora. Ariko ibyo bintu byo kuvuga ngo ndi ngo Yesu, uhora wikanga kugaruka kwa Yesu, Yesu ntabwo azagaruka. Kuriya idini rikubwira ntabwo Yesu azagaruka, kuriya idini rikubwira sibyo. Ndetse mu cyongereza baravuga ngo ni come again, ni ukugaruka nyine, coming again, kuvuga ngo ni nk'aho kuvuga ngo bwa mbere yaraje ibyari bimuzanye ntiyabishobora azagaruka, niho kuvuga ngo azagaruka muri si cyo bavuga se, kuko bavuga ko azagaruka gukiza, bavuga ko azagaruka gucungura, bavuga ko ariko ibyari biri muri misiyo ya Yesu ya mbere Yesu aza yarabikoze, ko ari gucungura umuntu, ko
ari ugutanga ubugingo, bati nazanywe no kugira ngo nzihe ubugingo ndetse bwije. Hari abantu n'uno munsi wa none, ndetse amadini ya Gikristo cyane cyane n'uyu munsi wa none bagisenga kwa ngo Yesu duhe ubugingo, tubare twandukure mu gitabo cy'urupfu, twandike mu gitabo cye. Yaratuzuyijwe, yarakuzuye, ahubwo urabyemera. Nkure mu gitabo cy'urupfu nshyire mu gitabo cy'ubugingo. Igitabo cya Kristo cyakoze iki? Niba ukiri mu gitabo cy'urupfu, niba ukiyumva nk'umuntu ukiri mu gitabo cy'urupfu, mpamvu uzandinde kurimbuka niba ugishidikanya ko Imana yagukijije kurimbuka, yagukijije urupfu rw'iteka. Uri Imana yagukorera iki? Ati na kimwe, ana kimwe pe, ana kimwe. Kuko Imana yagukijije urupfu rw'iteka, itari za mpanuka. Ejo tubeshya ngo Imana yagukijije urupfu rw'impanuka, Imana ikuyeho urupfu, Imana bakabikubwira ejo ugapfa. Dukomeze. Nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabe. Yabwiraga abigishwa be, yego, yabwiraga abigishwa be. Abandi bose yabwiye abigishwa be, avuga ngo uzemera azabatizwa. Kubatizwa bivuze mu yandi magambo ni ugupfa, ni ugupfira mu mwami wacu, niko kubatizwa. Ni ugupfira muri Kristo, ni ugupfira mu mwami wacu kugira ngo uruhuke. Niba wumva ukirushye, niba ucyumva hari akantu na gato kakuruhije, yanjye ntabwo urabatizwa, ntabwo urizera. Ufite kwizera gupfuye, ufite kwizera kw'idini. Kwizera ukomoka mu idini ni ukwizera gupfuye, ni ukwizera kw'abadayimoni. Rwambere rwa Timoteyo igice cya kane, wakira inyigisho z'abadayimoni n'imyuka iyobya. Rwambere rwa Timoteyo igice cya kane, bakubuza kurongorana, bakubuza kurya, bakubuza ibyo ngibyo ni imyuka ni inyigisho z'abadayimoni rwose. Rwambere rwa Timoteyo igice cya kane, njye mbisubire njye kuhasoma. Yohana cumi na kane kane arababwira ngo kandi aho njya inzira murayizi. Inzira yababwiraga ni iyihe? Kristo, sibyo? Ndetse ababwira ko ariwe nzira, yarababwiye ngo nijye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyane. None amadini yose yafashe abantu arabamubwiriza, abumvisha ukuntu Yesu azaza gutwarira abantu icyarimwe. No, yaravuze ngo ntawe ujya kwa data, umuntu ajya ku giti cye, ntawe ujya kwa data ntamujyane. Akavuze ngo ntabajya kwa data ntabajyanye. Oya, umuntu wese agenda ukwe. Iyo wakiriye Kirisito, Kirisito akurikiriza data. Iyo wizeye Yesu, ukizera imbabazi ze, ukizera yuko yaguhaye ubugingo, ukizera yuko nta kibazo na kimwe gifitanye n'Imana, sibyo? Utitaye kuri bya bintu, ugakura amaso kuri bya bindi byose uzi, ugakura amaso kuri za nyigisho zose z'idini, ibyo ni byose bigutera ubwoba, ibyo ni byose bikwereka ko uri umunyabyaha, ukeneye imbabazi z'Imana. Ntabwo ukeneye imbabazi z'Imana. Imana yakugiriye imbabazi, nibyo ngibyo utarabikora. Kura amaso ku byo abantu bakubwira, kura amaso ku byo wowe ubwawe wiyiziho cyangwa witekerezaho. Hanga amaso Kirisitu, kandi ibyo Imana ivuga nibyo, niko kuri, sibyo? Kandi icyo Imana ivuga ni iki? Ni uko yiyunze n'abari mu isi bose, ni uko yamaze kudukiza ibyaha. Ibindi ibintu biri toto ni bya byanyine biticisha. Ushobora kwica amategeko y'uburimo
ushobora gukora amakosa, kumva nawe ubwawe ibyo bintu ntabwo byaba bikwiye. Icyo ngibyo ngo ni icyaha kiticisha, ese ibyo ngibyo ntabwo byakubuza kujya mu ijuru? Kuvuga ngo wanyweye inzoga, ngo kuvuga ngo warongoye cyangwa wakoranye imibonano mpuzabitsina n'uwo mutashyingiranywe mu idini, kuvuga ngo ibyo ngibyo ni ibintu biri aho ngaho gusa, ni ukwica amategeko ya sosiyete, ni ukwica ni amategeko yawe ubwawe wishyiriyeho, cyangwa idini ryanyu, cyangwa ariko ntabwo icyo cyakubuza kujya mu ijuru. Ntabwo mvuze ko kubikora ari byiza, ndavuze ngo ibyo ngibyo Yohana wabivuga, aravuze ngo hari icyaha kiticisha, nuramuka ukoze icyo cyaha ngo bagusabire, sibyo? Ni na cya kindi ushobora kuvuga uti nahemutse, nahemukiye umuntu, ukagenda ukamusaba imbabazi. Icyo ni icyaha kiticisha. Ariko kutizera, kwishingikiriza ku mirimo yawe, kwishingikiriza ku idini ryawe, kumva yuko uzajya mu ijuru kubera ko waretse ibi, kumva ko uzajya mu ijuru kubera ko utagikora ibi, ibyo ngibyo byo icyo ni icyaha cyicisha, ni icyaha kirimbuza, icyaha kirimbuza. Kumva yuko uzarimbuka kubera yuko wakoze ibi, wakoze ibi, wavuze ibi, ngo utasenze, ngo utatanze amaturo, utatanze ibiki, icyo ngicyo ni icyaha cyicisha. Kuko icyo kibazo ntabwo Yesu yaje gucungura abantu kuko batatanze amaturo, gusaba Imana imbabazi z'uko utatanze amaturo. Ujye ujya gusaba imbabazi abuya ko ntabwo Imana irya amaturo yawe. Niba pasiteri wawe wagombaga gutanga kimwe mu icumi ukakigavura, si byo? Uba uhombeje ni pasiteri wawe, ntabwo Imana iba ihombye. Ubwo niwumva uko wakoze icyaha, ujye ugenda usange uwo wahemukiye ahe imbabazi. Ariko ibyo ngibyo ntawe bihurira n'Imana. Imana ngo yababajwe n'uko ngo utagiye gusenga. Imana siba mu nsengero, yakozwe n'umwaka 17, 24, ntiba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu. Kiriya ni ikinyoma kugira ngo nimuze imbere y'Imana, ngo nimuze tubashyire imbere y'Imana, ngo nimuze dusenge Imana. Biriya ni ibinyoma, ni manipulasiyo. Yesu dushingiye kuri aya magambo maze gusoma atari menshi, bigaragara yuko kuri idini bivuga ntawe uhurira. Yesu we ubwe yivugiye yuko azagaruka agatwara abigishwa, ntabwo yavuze kugaruka gutwara abantu bose, sibyo? Kandi twabonye isomo rikomeye aho avuga ati ntabwo, reka tuba ari nabyo dusorezaho, aho avuga ati nibabarenganyiza mu mudugudu umwe, Matayo 10:23, nibabarenganyiza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataraza. Yaraje. Ukwiriye gutekereza niba Yesu yaraje kuri wowe. Intumwa za Yesu zihuye n'abigishwa ba Yohana barabaje mu mubatizo, ngo mbese ngo mwigeze mwumva umwuka wera, mwigeze muhabwa umwuka wera? Bati ntabwo turumva ko yaje. Barambikaho ibiganza, umwuka wera araza. Umwuka wera aje, ni Imana iba ije, ni Yesu uba uje. Ntuzategereze undi. Kuvuga ngo wuzuye umwuka wera, ngo wakiriye Yesu,
utegereje Yesu, ibyo bintu ni ibintu bidashoboka. Utegereje Yesu uhe wundi se nese Yesu utegereje n'uwo wakiriye batandukaniye, ugasanga ni confusion, harimo confusion. Menye neza yuko Yesu y'umwakiriye biba birangiye, araza nyine agasangira nawe, araza akabana nawe, kandi ntagipfa, ariho iteka ryose. Bavuga ngo ukwiye kumva yuko niba Yesu ari muri wowe, aba muri we, kuko ni ibintu bibiri. Hari Yesu muri wowe, yego, nawe muri Yesu, ukiyumva uri muri Yesu, udategereje kuzagenda ku munsi w'imperuka, udategereje kuzabanza gushiramo umwuka kugira ngo wakirwe mu ijuru, yego, ukiyumva muri Yesu, presence yawe muri Yesu, kandi umuntu agira ubuzima buramye Imana aho ari hose, ibyo arimo byose, yego, bitagusaba, ni bwa buzima nyine butagusaba kugira guhagarika imirimo, ahubwo ibyo ukora byose. Ntabwo batubwira ko nuki yigeze ahagarika imirimo kugira ngo ajye kuramya Imana. Ntabwo batubwira ko Eliya yahagaritse ibyo yakoraga byose akajya kubana n'Imana mu buvumo, oya, kugeza igihe Imana aboneye ko batagikwiriye kuba mu isi, bari bari mu mirimo yabo, ariko imirimo yabo yose, umwanya wabo wose ukaba baramya Imana. Kuramya Imana biriya mu idini bazanye byo kuvuga ngo kuramya Imana ni ukubyina, ngo kuramya Imana ni ugutanga amafaranga ngo muramishe Uwiteka Imana ubutunzi bwanyu, bakabe bakuramo. Umurimo wose ukoze iyo uri muri Kristo Yesu uba ari umurimo uramya Imana, kuko cyane cyane ko Bibiliya ivuga ngo turi abatambyi b'ubwami bw'Imana, dufatanya n'ibizima bine n'abakuru 24, kuko mu bitesho bavuga kuramya Imana kandi n'ubuzima bwacu abana b'Imana. Ibindi byose bakubwira ko kuramya Imana ari ugutanga ibi, kuramya Imana ari ugusenga umunsi uyu n'uyu, kuramya Imana ari ukwigiriza ubusa, kuramya Imana ari ukwambara gutya, ari ukurya gutya, ari ukurya, biriya byose barakubeshya, barakubeshya. Yego, wowe muri Kristo ukwiriye kwibaza, wowe muri Kristo uri muri Kristo, yego, ariko nanone ukongera ukibaza, mbese Yesu ari muri jyewe? Yesu yaravuze ngo nimuguma muri jye aguma muri mwe. Yesu ashobora kuguma muri mwe kuko ntaho yagiye, nubwo utamureba ariko ntarahari, ashobora kuguma muri wowe ariko ntubimenye, wowe ugahora wibona hanze ye, ugahora wumva ko ari mu ijuru, wowe ukaba uri mu isi, wowe uzahura ku munsi w'imperuka, ako ni akaga, sibyo? Wowe ushobora kwibaza ko uri muri Kirisito ariko kumva ko Kirisito we atari muri wowe, nabyo ni akaga, ni inkubirane. Jye muri Kirisito, Kirisito muri ibyo ngibyo nibyo biba byuzuye, nibwo bumwe buba bwuzuye, nibwo uba wahindutse umwe n'Imana, nibwo uba wahindutse umwe na Kirisito, nibwo uba wahindutse umutambyi w'ubwami bw'Imana, nibwo uba wahindutse umuturage w'ijuru. Iyo icyo ngicyo kitarashoboka mu buzima bwawe, nyine uhoraho bakurindagiza, bakuza hirya no hino, ibije byose, imyizerere yose ishuka gukurikira ibyo mu idini bakubwiye byose, ukumva ko ari ukuri, ariko mu by'ukuri ni ibinyoma.
guhera uyu munsi byaba byiza musomye bibiliya se musome bibiliya abankurikira musobanukirwe neza yuko yesu bavuga kuri bavuga ngo yesu azaza yesu azaza yesu azaza ari hafi kuza noneho araje noneho araje babihinduye igikangisho kugira ngo bigere ku byo bashaka urumva barabizi ko iyo bavuze ko yesu aje kubera ko abantu barabizi neza yuko abantu bari abanyedini n'abahanga mu byiza gushaka ubutunzi n'ibindi byose ni abahanga biriya byose baba barabyize kumanipira abantu gufata abantu ukabifatira nyine ukabagira ingwate zawe baba bazi aho bakanda niba bakeneye kubaka hoteli bakabona amafaranga yo kuyubaka niba hari imodoka bagiye kugura ihenze bakabona amafaranga ni ugukangisha ko yesu aje iyo bavuze ko yesu aje abantu bashya ubwoba benshi mushya ubwoba ubundi ni takitike bakoresha iyo urebye neza mu idini ni uburyo bakoresha kugira ngo barebe ko abantu abanyedini abantu bakiri aho hafi bakiri muri kontorore yabo sibyo iyo abonye ibintu byakomeye bahita bazana inyigisho zo ko yesu ari hafi ubuhanuzi bwo yesu rwose yavuze ko mu cyumweru gitaha icyumweru kigashira ukwezi kugashira umwaka ugashira ukagenda ugasaza ukava mu nzira buri gihe uko bikomeye bakubwira ko yesu ari hafi rwose mwitegure mwitegurire ko ataje muzarebe niba mutabarirwa muri ba bakobwa batanu bapfa bavuze ngo yesu araje kuko ntabwo bigeze bamubona kandi bari barategereje yesu bari aho ngaho bategereje umukwe bavuze ngo umukwe araje bisuzumye basangasha n'abandi rero biratangaje baravuga bati dutegereje yesu yesu azaza ryari ibiki n'ibiki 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 bavuga ngo yesu araje bagira ngo ni imboga zikubiswe n'umwuka bakabura aho baritigitira bakwisuzuma bagasanga shwi ntibuzuye nubwo arakiranutse bagatangira bakaturanira mu barokore bagatangira yo imana imbabarire ibi n'ibi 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 kubera ko bavuze ko yesu azaza uri uvuga kuriya we bageze ku ntego ye bakibedeka bakabasengera bakabagira gute mukitanga mukiyanga muka hanyuma mukiyanga yego kugeza aho umuntu ashobora kujya kubakira pasiteri cyangwa se ashobora gutanga amafaranga menshi ku mukozi w'imana kandi nawe murwayi akeneye sibyo hanyuma bamara kugera ku byo bifuza amahoro akagaruka gutyo babwira yuko rwose muzajya mu ijuru ibyo mwakoze imana yabibonye byanditswe mu bitabo n'iki barangiza mu gihe runaka nyuma y'imyaka itanu icumi bamutangiye kubyibagirwa bakongera ati sanisha kuvuga ngo ni igikangisho kugaruka kwa yesu ni igikangisho gituma abantu bongera bakagaruka mu murongo abari batangiye gutekereza abari batangiye gusesengura ibirimo gukorerwa mu idini bose bakabireka kugira ngo yesu atabasiga cyangwa ataza akabica yesu azagaruka kuriya yesu bavuga mu idini ngo azagaruka ngo gutwara iki
kugira gutya gutya ko kugororera abantu ngo ibyo bakoze ntabwo Yesu azagaruka. Umunsi w'imperuka nabwo nabwo kane urahari, ariko umunsi w'imperuka ntabwo ari Yesu uzagaruka. Umunsi w'imperuka ni ukurimbuka kwabo bose babayeho bategereje Yesu. Yes, ni ukugaruka. Kuko uyu munsi wa none namukubajije abanyedini, umunyedini uba mu rusengero, uba mu byumba by'amasengesho n'ibiki byose, imyumvire ye ntaho itandukaniye n'indaya iba muri loji. Imyumvire ye yo kugaruka kwa Yesu ntaho itandukaniye n'abicanyi bafite imyumvire imwe. Aho batandukanira nuko bamwe bafite ibyiringiro ngo by'uko ngo Yesu nagaruka azabajyana, kubera ko batasambana, kubera ko batiba, kubera ko batica, urumva, kubera ko batanywa inzoga, kubera ko badakora bya bindi byose. Abandi nabo bakabazi yuko Yesu nagaruka azaza akabica. Byose ni ikinyoma. Ari abasenga ni ikinyoma, ari abatasenga ni ikinyoma. Ntabwo Yesu azagaruka kwica abantu. Yesu ntabwo ari umurimbuzi. Yego, umurimbuzi ni Satani. Ariko Yesu nta nubwo azaza gutwara abantu mu ijuru kubera imirimo bakoze. Icyo ni ikinyoma. Mukomeze mugubwe neza, tubane mu biganiro byacu hano ku Bana b'Imana TV. Ariko mbashishikariza no gusoma Bibiliya, umuntu ku giti cye soma Bibiliya, usaba Imana igusobanurire. Bibiliya irabivuga, iravuga ngo ubuze ubwenge usaba Imana. Ntabwo ni ukuri nuramuka usabye Imana kugusobanurira ibyo urimo gusoma muri Bibiliya, ntabwo izabura kugusobanurira mu buryo bwayo. Sibyo? Wikwinga uvuga ngo ariko ngo wabisobanurire nanjye ntabwo bigusobanurira, nanjye sinzi nagusobanurira iki se. Biba duhamagara abantu mu dusengere ba bandi ngo bita abakozi b'Imana, uhamagara umuntu wagusengere ugende bite? Niba Imana ari so wayisabye, niba wemera ko Imana ari so, niba wemera ko Imana idufata kimwe twese turi abana bayo, wayisabye ubwenge, wayisabye kukwihishura, wayisabye kukwereka inzira y'ukuri. Mwese mugubwe neza mu izina rya Yesu. Amen.